Nonje ngwa ikaze inshuti bakunzi ba Anda TV mwese turabifuriza no kugira ibihe byiza ho muri ubu noneho tujye kugaruka kubijyanye n'ikibazo cya M23 ndetse n'ingabo za EAC Tshisekedi yagize icyo zivugaho ese EAC n'ingabo atekereza gute ese zifite icyo zimaze mu gihugu cye murabizi ko izi ngabo za EAC zagiye mu butumwa bwo kugarura amahoro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zahawe na misiyo kandi yose kujya mu duce twose M23 irimo kugenda irekura Ubungu rero izi ngabo za EAC zagiye zigaragara no mu bikorwa byo guhosha imirwano ndetse no kugarura amahoro no gutesha imitwe yitwaje intwaro yagiye igaragara nk'ishaka kuba yakwangiza ubutegetsi cyangwa se yahungabanya umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yagiye mu biganiro byahuje abakuru b'ibihugu byabereye Nairobi ndetse na Rwanda bemeza ko umutwe wa M23 ugomba kuba ucecekesheje imbunda maze ugategereza ko abaho inzira y'ibiganiro hanyuma ingabo za EAC nazo zikomeza kuba zicunga umutekano mu duce dutandukanye uyu mutwe wagiye urekura ubu rero ikiriho nuko M23 Tshisekedi aherutse gukurira inzira ku murima izi ngabo za M23 ko nta biganiro bazaganira ubu rero andi makuru yavuyeho nuko M23 yavuze yuko nayo itazigera irambika intwaro hasi kandi kugiye gukomeza urugamba binyuze mu bavugizi bayo yabara Urenzi Kanyuka uyu nguyu novugira igisirikare cy'M23 mu bya politike yavuze yuko badateze kurambika intwaro hasi nubwo president Tshisekedi yavuze yuko bagomba gusubiza intwaro hasi kandi bagasubira mu buzima busanzwe bakajya kugororwa ahitwa ikicanga ubu rero noneho Kanyuka yavuze yuko badateze kurambika intwaro hasi kandi ko bazakomeza urugamba kuko ibyo barwanira bitashyizwe mu bikorwa hiyongeraho n'andi magambo kandi ya Bertrand Bisimwa uyu nguyu n'umuyobozi perezida w'umutwe wa M23 wavuze yuko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikomeje kwirengagiza kandi gahonyora amahoro ya Rwanda amasezerano y'amahoro y'i Rwanda yafashweho umwanzuro n'abakuru b'ibihugu nk'uko byagiye bigaragara mu bitangazamakuru bitandukanye bakavuga yuko imirwano batagomba kuyihosha uko byagenda kose ubu rero inkuru nkuzaniye ni inkuru igira iti ingabo za Angola nizigera hano ntihazaba hagikenewe iza EAC uyu ni perezida Tshisekedi wa perezida wa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo avuga ku kibazo cya M23 perezida Felix Tshisekedi yongeye gutera urujijo ku ngabo z'umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba ziri mu butumwa bwo kugarura amahoro n'umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo ni nyuma yaho yarabajijwe ikibazo n'itangazamakuru ikinshasa kigaruka ku ngabo za EAC ziri mu butumwa bwo kugarura amahoro n'umutekano muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo babaza niba zishobora kongererwa manda biteganijwe ko izarangira muri Gashyantare 2024 Perezida Tshisekedi yasubije ko ari ikibazo yaganiriye n'umunyamabanga mukuru wa Loni wari wamusabye ko izo ngabo zakongererwa manda ariko Perezida Tshisekedi avuga ko ari ikibazo guverinoma ye igomba kubanza kwigaho no gusuzumana ubushishozi yagize ati ni ikibazo turi kuganiraho n'umunyamabanga mukuru wa Loni ariko tugomba kubanza kwigana ubushishozi Perezida Tshisekedi yakomeje avuga ko Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo yiteguye n'amatsiko menshi n'ibyishimo ingabo za Angola zitegerejwe muri icyo gihugu mu minsi iri imbere yongeyeho ko izo ngabo zizaba zije muri gahunda yo kwagura yo kwambura intwaro no gusubiza mu buzima busanzwe abarwanyi ba M23 bityo ko icyo gihe ingabo za EAC zihamaze amezi arengane zizaba zitagikenewe muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo yongeyeho ati ingabo za Angola zigomba kugera muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo mu gihe gito kiri imbere muri gahunda yo kwambura intwaro no gusubiza mu buzima busanzwe abarwanyi ba M23 ndakeka ko icyo gihe ingabo z'akarere zitazaba zigikenewe muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo kuva ingabo za EAC zatangira kugera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ubutegetsi bwa Perezida Tshisekedi bwakunze kugaragaza kutazishimira buzishinja guhindura ubutumwa bwazo ubwo zangaga kugaba ibitero kuri M23 ahubwo zikaba ziri gukora nk'umuhuza ibintu Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo ivuga ko atari byo itari yiteze kandi itageze ibyitega na rimwe ingabo za EAC zagaragaye mu bikorwa byo guhosha umutekano muke wari ugiye kugaba ibitero ingabo cyangwa se imitwe yitwaje intwaro yakundaga kugaba ku baturage muri rusange
maze izi ngabo za yase zigakomeza kubatesha mu gihe imitwe nka Mai Mai FDLR ndetse na Nyatura n'indi itandukanye yakomeje guhohotera abaturage maze M23 nayo yari yabasigiye ubutumwa ivuga yuko mu gihe ingabo za yase zitazemera kuba zagarura amahoro mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ubu ngubu noneho zizongera zikagaruka zikarwana urugamba. Perezida Tshisekedi kandi yavuze iby'izi ngabo za yase ko zizagenda nyuma y'izangura zizaba zahageze kandi Perezida Tshisekedi yarakubutse mu biganiro i Rwanda byaganiraga kuri M23. Perezida wa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo Tshisekedi kuri uyu wa gatatu yagiriye uruzinduko rw'amasaha make i Rwanda muri Angola mu biganiro byamuhuje na Perezida w'icyo gihugu byagarukaga ku mutwe w'M23. Perezida Joao Lourenco wa Angola nuwe muhuza mu biganiro by'umutekano bya Kongo byaturutse ku mutwe w'M23 umaze kwigarurira uduce twinshi mu burasirazuba bwa Kongo. Ibiro bya Perezida Tshisekedi byatangaje ko ibyo biganiro byamaze amasaha make byagarutse ku guhagarika imirwano hagati y'igisirikare cya Kongo n'umutwe w'M23 ndetse naho uwo mutwe ugeze uva mu duce wari warafashe ngo duhabwe ingabo z'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba yase. Angola iherutse kwemeza ko izohereza mu burasirazuba bwa Kongo ingabo 500 zizafasha mu kubungabunga amahoro mu burasirazuba gusa ntabwo zizaba zemerewe kurwana. Jeune Afrique iherutse gutangaza ko hari ibiganiro by'uburyo M23 yahuzwa na guverinoma ya Kongo bakaganira bimwe mu byo uwo mutwe uzasaba bikaba byashyirwa mu bikorwa kugira ngo wemere gushyira hasi intwaro. Ni mu gihe mu kwezi gushize Perezida wa Angola yakiriye itsinda ry'abayobozi ba M23 mu rwego rwo kumva iby'uwo mutwe usaba no kubafasha kubyumvisha leta ya Kongo. Icyakora nyuma yo kuva muri iki kiganiro Perezida wa Repubulika Demokarasi ya Kongo Tshisekedi yahise ajya mu itangazamakuru ubwo yari kumwe na Perezida Alain Perezida w'Ubusuwisi maze baganiriza itangazamakuru. Uyu mu Perezida Tshisekedi yahise acira iteka avuga yuko ingabo za M23 badashobora kuganira kuko ari umutwe witwaje intwaro kandi wiyemeje kugaba ibitero kuri Repubulika Demokarasi ya Kongo akavuga ko ashingiye ku mateka y'ibyahise ngo badashobora kuganira ku bintu ibyo ari byo byose ngobwo bagomba gushakisha inzira yo gusubiza mu buzima busanzwe ingabo za M23 ariko nazo zikaba zabiteye utwatsi. N'amakuru yagiye hanze kandi abavugizi ba M23 bakavuga yuko uko byagenda kose bazakomeza urugamba bazarwana inkundura maze bitega ko bazakora igishoboka cyose kugira ngo amahoro azagaruka abaturage ntibakomeze guhohoterwa ntibakomeze. Ndabasuhuje nabifuriza ibihe byiza mwese mudukurikiye. Tubategurira amakuru ajyanye n'amateka mutari muzi kugira ngo musobanukirwe. Bayita impano y'ikinyejana yahawe Leta Zunze Ubumwe za Amerika ivuye ku nshuti zayo z'igihe kirekire arizo Leta ya Isirayeli. Iyo mpano ni indege ya MiG 21 yari yarakozwe n'abasoviyete mu myaka ya za 60 ikaba yarasaga naho ari ikirango cyo gukomera kw'abasoviyete muri iyo myaka mu gihe cy'intambara y'ubutita. Ku rundi ruhande abari bahanganye n'abasoviyete aribo Leta Zunze Ubumwe za Amerika bifuzaga cyane kumenya uburyo iyi ndege ikoze ndetse n'ibiyigize ariko nta makuru na make bari bafite. Gusa bumwe mu buhanga ntagereranywa bw'ikigo cy'ubutasi cya Mossad iyi ndege yarashimuswe izanwa muri Isirayeli maze Abayahudi bafata ibiyigize babiha Abanyamerika. Ibi byatumye igikoresho cy'abasoviyete b'abasosiyaliste kigwa mu maboko yabo bari bahanganye b'abakapitaliste. Ubwo ni ukuvuga Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'inshuti zabo. Gusa isi yose yatunguwe n'ubuhanga ntagereranywa bwakozwe na Mossad bwo kubasha kugeza iyi ndege i Yeruzalemu nta n'umwe urabutswe. Ibi byose byakozwe mu gikorwa cyahawe izina rya Operation Diamond. Natwe rero iyi Operation Diamond yatumye indege MiG 21 yisanga i Yeruzalemu. Tugiye kuyikubwiraho intambwe ku yindi. Bahikaze mwese muri iki kiganiro. Indege ya Mikoyana Korevichi MiG 21 yakozwe n'abasoviyeti mu mwaka w'1959 ikaba yari intwaro y'akataraboneka muri icyo gihe kuko mu buryo bwari bugezweho icyo gihe ari nkeya zari kuyihiga niba yari no kuboneka muri icyo gihe. Ntangira nabikubwiyeho icyo gihe muri iyo myaka intambara y'ubutita hagati y'abasoviyeti n'abanyamerika yari irimbanije ndetse iri ku gasongero impande zombi zihanganye mu buryo bukomeye by'umwihariko ugucura ibisasu ndetse n'ibindi bikoresho by'intambara. Ubwo rero gukora indege ya MiG 21
yo kwifashisha mu ntambara byari gitego ku Soviete bikaba gutsindwa gukomeye ku Banyamerika gusa kugeza ahangaha Mossad yari tarinjira muri ibi bintu aha rero wakwibaza uti iyo yabyinjiye mite muri iyo myaka isoza ikinyacumi cy'umwaka w'1950 itangira ikinyacumi cy'umwaka w'1960 amakimbirane no kutumvikana byari ku rwego rwo hejuru hagati mu burasirazuba ko hagati y'abarabu n'abayahudi aho abarabu batashakaga ko leta ya Isiraheli ibaturi ruhande muri icyo gihe rero aya makimbirane n'intambara bya hato na hato byagaragaragamo ukuboko kw'abasoviyete n'abanyamerika byahitaga bituma intambara y'ubutita irwanirwa mu burasirazuba bwo hagati kuko ubwo abanyamerika bari bashyigikiye leta ya Isiraheli naho abasoviyete bari ku ruhande rw'abarabu nyamara abana bo bari barahoze bashyigikiye leta ya Isiraheli ndetse bari no mu bihugu byiyemeje ishingwa rya leta yayo nta kugorana kubayeho ariko kuri inshuro ibintu byari byarahindutse bihindura isura mu mwaka w'1959 rero hari ubufatanye bwa gisirikare hagati y'abasoviyete n'abarabu ku buryo indege MiG-21 ikimara gukorwa hise ihabwa bimwe mu bihugu by'abarabu byari bituranye na Isiraheli kandi bitayifuzaga na gato ako kanya rero Isiraheli yahise ibibonamo neza ko iyi ndege ari ikibazo ku mutekano wayo ndetse nta n'amakuru yari yifiteho kuko n'inshuti zayo z'abanyamerika ntacyo bari bayiziho gihuse mu kumenya amakuru yuko iyi ndege iteye ndetse n'ibiyigize byahise biba umukuru w'abayahudi n'abanyamerika ako kanya rero mu buryo bwihuse nk'uko Isiraheli nk'uko yagiye ibigenza igihe kirekire urwego rw'ubutasi rwa Isiraheli Mossad rwahise ruhabwa izo nshingano maze igikorwa cyo gushakisha amakuru kuri iyi ndege ndetse no kugeza mu biganza bya leta ya Isiraheli Mossad yagihaye izina ryitwa Operation Diamond iyo operasiyo yakozwe mu myaka irenga ine birangira yishesheje umuhigo nk'uko nabikubwiye abasoviyete b'abarusiya bahaye indege izina rya MiG-21 ibihugu by'abarabu birimo Iraq Siriya na Misiri kandi ibi Mossad yari bizi niyo mpamvu rero mu mibare yayo icy'ingenzi kwari gukora ibishoboka byose bagashimuta indege imwe mu zo ibihugu byari bifite cyangwa se bakiba amakuru y'ingenzi kuri yo igihugu cya Siriya icyo gihe cyari gihanganye na Isiraheli ariko nanone kinafite imbaraga zikomeye rwose abayahudi ntabwo bahisemo kugikoreramo bashaka amakuru kuri iyo ndege ya MiG-21 ahubwo bahisemo gushakira mu Misiri na Iraq mu mwaka w'1962 Mossad yahaye inshingano umwe mu batasi bayo wari ufite izina ry'ubutasi rya Jean Thomas uyu Thomas n'itsinda ryari kumwe nawe muri aka kazi begereye umwe mu bapilote b'abanyamisiri watwaraga izi ndege za MiG-21 Bwana Adi Buhana wa Muhadiri yuko yagurutse iyi ndege akayigusha muri Isiraheli bakamuha miliyoni y'amadolari ariko uyu mupilote Adibu ntiyabyemera ahubwo yahise abimenyesha ubutegetsi bwa Misiri aba batasi ba Mossad batabwa muri yombi maze Jean Thomas wari ubayoboye na bagenzi be babiri baranyongwa mu kwezi kwa 12 mu 1962 abandi bahanishwa gufungwa burundu bashinjwa ibi byo gutata Misiri Mossad ntiyacitse intege noneho yahinduye umuvuno igana muri Iraq naho ishakisha abapilote batwaraga izi ndege ngo bagire icyo bayifasha ariko nanone baranga noneho kuri iyi nshuro kugira ngo Mossad itongera gutakaza abatasi bayo yateye ubwo abapilote b'abanyayirake ko batagombaga kugira icyo bavuga maze nabo bababera abana beza baraceceka kugira ngo batagerwaho n'akaga ibi byatumye indi nshuro ya kabiri yo kubona amakuru kuri iyi ndege itagira ku ntego kuko byahise bigaragara ko muri Iraq byashobokaga ko haboneka ibyo Mossad yifuzaga kuruta Misiri ubu byari bitangiye kunanirana ndetse binagaragara ko inzira y'abayahudi yo kugira icyo imenya kuri iyi ndege yari itangiye gufungana ariko rimwe bisa n'ibitangaza cyangwa se manu kimwe bamanukiye bava muri Egiputa mu mwaka w'1964 umuyahudi wari waravukiye muri Iraq ubwo yari umuyahudi w'umunyamerika Bwana Yusufu yahamagaye inzego z'ubutasi za Isiraheli zakoreraga muri Irani azimenyesha ko umukunzi we afite inshuti ye y'umugore ifite umugabo w'umupilote utwara indege ya MiG-21 kandi ko mu kazi ke atishimye ko bityo ashobora gufasha Mossad yababwiye ko uwo mupilote yitwa Kapiteni Munir uyu Munir yego yari umunya-Iraq ndetse akaba n'umukirisitu rero abakirisitu bari bake muri Iraq y'abasilamu
ngo niyisangaga mu bandi bapilote b'abayisilamu byatumaga buri gihe agaragara nk'umuntu uciriritse udahabwa agaciro na bagenzi be kandi ku buryo batanazamurwaga mu ntera uko bikwiye yari afite agahinda gakomeye ko kuba leta yarajyaga imuha amafaranga kandi ikamuha n'amategeko yo kugaba ibitero ku baturage b'abakirinde barimo barwanira kwigenga kwabo ibi byose rero byatumaga kapiteni Muniri yumva yava muri Iraq kuko yabonaga ntacyo imumariye ibi byose Yusufu yabibwiye Mossad nk'uko bisanzwe ku by'Abayahudi rero iyo bigeze kuri Israheli bahitamo mbere ibindi byose ibyo ni nabyo Yusufu yakoze maze aha Israheli serivisi y'akataraboneka nk'iyi ngiyi ako kanya batasi bo muri Irani bahise bohereza aya makuru kuri bosi wabo wari uri muri Israheli Bwana Meir Amit na wadatinze ubwo igice cya nyuma cya Operation Diamond kiba kiratangiye mu buryo bwihuse umutasi wa Mossad w'umugore w'uburanga buhambaye yahise atangira kugenda iruhande rwa kapiteni Muniri bashingiye ku makuru bari bahawe na Yusufu basanze nta kwibeshya na guto ariko kapiteni Muniri zimwe mu mbogamizi zo kugira ngo ahe Mossad icyo ashaka yagaragaje ko impungenge z'umuryango we ndetse n'ikindi yagaragaje ko abayobozi be batamwizera ngo babe bamuha indege yuzuye amavuta ku buryo yayigurutsa akayivana muri Iraq mpaka muri Israheli ahantu hari birometero bigera kuri 900 uyu mugore w'umutasi wa Mossad yasabye Muniri ko bajyana i Burayi mu biruhuko ariko icyo yashakaga ni ukumujyana ahantu hatuje yashoboraga kumwumvisha uko ako kazi kari gukorwa bageze i Burayi bahasanze abandi batasi ba Mossad bagombaga kumufasha kuvugisha Muniri iki cyari igikorwa gihambaye ku buryo bose wa Mossad Bwana Amit ari bubwe wakigenzuriraga ahangaha muri Dili z'akataraboneka Abayahudi bemereye Muniri ko bazamuha miliyoni y'amadolari y'Abanyamerika ko bazamuha ubwenegihugu bwa Israheli akaba umwenegihugu akazi ndetse banamwizeza ko umuryango we bazawuhungisha ukavanwa muri Iraq ukajyanwa muri Israheli ariko nawe akabazanira indege MiG-21 bari bakeneye kandi bayikeneye ku kigero cyo hejuru aha rero ibintu byari bigezaho bisa naho nta hantu kapiteni Muniri yari kubicikira ndetse agacika Mossad kuko byose yifuzaga bari babimuhaye nawe rero nta kindi yakoze uretse ko mu ibanga rikomeye yahise aza muri Israheli gufata amabwiriza ya nyuma ndetse ngo anagenzure neza inzira yari gucamo azanira Israheli ikintu yari ikeneye kurusha ibindi icyo gihe muri Israheli yahuye na Jenerali Major Mordechai Hodi wari umuyobozi w'igisirikare cya Israheli cyo mu kirere maze mu biganiro bagiranye n'uyu munya-Iraq yamweretse inzira igoranye yari gucamo mpaka ageze ku kibuga cy'indege cyari kururukiraho iyo ndege byose amaze kubisobanurirwa yasubiye muri Iraq maze ategereza igihe cya nyacyo cyo kuzakora icyo yari yarasabwe ariko mbere yo kugikora Mossad yagombaga kubanza kuvana umuryango we muri Iraq kugira ngo abashe gukora feri ye ibindi akabihabwa Dili irangiye ubwo Mossad ahise itangira ibyayo mu guhungisha umuryango we abatasi ba Mossad bahise binjira muri Iraq ku bwinshi aho baherereye ni ku mugore wa Betty n'abana babo babiri umwe wari ufite imyaka 5 undi afite imyaka 3 aha babwiye Muniri kohereza umugore we n'abana be hanze ya Iraq maze nawe abikora gutyo bagenda bagiye mu gise n'ibiruhuko byo mu mpeshyi bajya mu mujyi w'amabengeza ari mu Bufaransa Betty n'abana be bajya bumva ari ibiruhuko bisanzwe ariko umugabo we amubwira ko hari icyo yiteguye gukora ariko ntiyamubwira icyo ari cyo aha bari mu Bufaransa niho abatasi ba Mossad bamusanze bamubwira uko gahunda iteye ndetse n'uko bagiye kumujyana muri Israheli abanza kutabyumva ariko agera aho aratuza arabyumva abandi bo mu muryango we barimo ababyeyi ndetse n'abandi bo mu muryango we bahungishijwe n'abatasi ba Mossad bacishijwe ku mupaka wa Iran na Iraq muri ibyo bihe Iran na Israheli bari babanye neza si nk'ubu ngubu bahanganye kugeraho buri ruhande ruri tayari kwinjira mu ntambara abo mu muryango we bamaze kwambutswa umupaka wa Iran bahise bajyanwa muri Israheli ubwo rero Israheli yo yari imaze gukora ibyayo wari usigaye yari kapiteni Muniri ugombaga kubazanira MiG-21 igihe cyarashyize kiragera maze tariki 16 z'ukwa munani mu 1966 kapiteni Muniri afata indege ya MiG-21 yari imaze gushyirwa mu mavuta maze atema ikirere yerekeza i Tel Aviv
agisohoka muri Iraq radari za Yorodaniya zaramubonye bamenyesha Siriya ariko Siriya ibasubiza ko ari indege yabo iri mu myitozo no kuvuga ko Mossad yari yahisemo igihe cya nyacyo kandi cyiza ku buryo na Siriya ubwayitamenye ko hafi ikirere cyayo hari indege ya Iraq iri kwibwa ijyanwa ku mwanzi wayo uyu mwanzi yari w'ibihe byose Israheli Kapiteni Monir akinjira mu kirere cya Israheli yahise asanga indege ebyiri za Mirage z'igisirikare cya Israheli zagombaga kumucungira umutekano baka ageje indege aho yari yeretswe nawe rero umutekano usesuye indege yarayijyanye maze neza neza yiparika ku kibuga cy'indege cya gisirikare cya Hatol maze aba akoze igikorwa cy'akataraboneka maze abasore ba Mossad mu byivugo byinshi bahanika bati twongeye kwereka isi ko Israheli ari ishyanga ritisukirwa nyuma Kapiteni Monir ari imbere y'itangazamakuru yavuze ko yagejeje indege ku butaka ku gitonyanga cya nyuma cy'amavuta indege ikigera mu biganza bya Mossad ya Israheli byabaye inkuru y'icamugongo ku bihugu by'Abarabu barimo Misiri Siriya Iraq yaribwe indege ndetse n'abasoviyete bari barayikoze mu buryo bw'akataraboneka bahise babibona neza ku buhanga bwabo mujye mu makapitaliste nta kundi ikigezwa muri Israheli Abayahudi bayikozeho ubushakashatsi bwose bushoboka bamenye gukomera kw'izi ndege ndetse mu ntege nke zazo muri make icyari kibahangayishije bari bakigezeho mu gihe gito cyane Abayahudi bahise bagaragaza ko koko izi ndege bari bazizi neza kuko tariki ya 7 z'ukwa 4 mu 1967 mu bitero by'indege byahanganishije Israheli na Siriya mu misozi ya Golani Abayahudi bahanuye indege 6 zo mu bwoko bwa MiG-21 bikozwe na za Mirage za Israheli kandi ubu nta ndege n'imwe batakaje muri uku gukozanyaho kw'ibihugu byombi hifashishijwe indege muri Golani byagaragarije isi ko indege za MiG-21 zitari zikiri ikibazo kuri Israheli na gatoya kuko zahanuwe mu kanya gato bimeze nk'aho nta cyabaye abanyasiriya barumiwe cyane Abayahudi bamaze kwitegereza ko no kumenya neza uko MiG-21 zikora neza mu kwezi kwa mbere mu mwaka w'1968 woheje indege ya MiG-21 bayohereza inshuti zabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo nabo bagenzure bayirebe hato badatsindwa intambara y'ubutita Abanyamerika nabo bayikozeho ubushakashatsi ndetse n'ubuhanga barabugenzura iyi ndege ya MiG-21 ihabwa Abanyamerika mu isi yose byagarutsweho bati rwose iyi ni impano y'ikinyejana Israheli ihaye Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuko Abanyamerika ntako batari bageze ngo babone iyi ndege ariko barahebye ariko basore ba Mossad babashije kumvisha umusirikare utari wishimye w'umunya Iraq ko agomba kubazanira iyo ndege kandi arabikora uyu rero Kapiteni Monir we n'umuryango we mu bwenegihugu bwuzuye bahawe muri Israheli n'amafaranga agera kuri miliyoni 1 y'amadolari yaragiye atuza abaho neza kubera igikorwa yari akoze uyu yaje gupfa mu 1998 afite imyaka 64 y'amavuko azize indwara z'umutima ariko izina rye ryasigaye ku mucanga w'ibihe byose n'amateka umwe mu bagize uruhare ruhambaye kandi rukomeye kuri Operation Diamond imwe mu zagatangaza zakozwe na Mossad y'Abanyayisiraheli iki kiganiro rero ngisoreje ahangaha nshimira mwe mwese tubana buri munsi tuzasubira ubutaha mu bindi biganiro byacu Imana ibarinde cyane.